Love yahaye. Ikipe rya yicaye ngo bijyemo neza, akaba katera ishinga, Umwana nawe ugiye gatera guhaga. ishinjo. Haguruka ukitiba bikitsindagira. Nk'abazungu. Yamba, igikapu cyanjye kiri kujya mu biryo. Twese ngo musohoke. Kamindure t-shirt. Kwizeye ni ikigore mu maso. Cya kinyonyo ahubwo. Abantu barobye ndagaswe. Kunyihasha. Sawa, nge nkawugushakira. Umupira kuko hari nk'ishuka. Hano, hano. Ushaka ku gitsina wabujyanye hirya. Ishati, ipantaro, Aho mwajya ishuka. muteka inyama. Amurezi umaze guhaga none wibutse ko n'inyama zibaho. Hindura ipantaro. Oya, nta kibazo, ndambara. Bazire ku imipaka bayifunguye inyama. Nizere ko ku ntoki udafiteho ibiryo. Ko ari bitatu atanu. Ndabizi wa unkubise ingumi imwe nyango ni inyundo. Ntabwo se nanguhora iki ko ngewe ntari yanjye turanywa, ni pasiteri. Yamamije. Uzi ko mucukopa fisi yambara abahindoderamo amabubu. Akasura ajya abona noza yambara za zindi z'imbere. Bahindoderamo amabubu, ipantaro n'ishati. Bayidodesha. Ariko disi yahiye uzi ko iyi shati nta muntu yakwira hano si ibyo. Kandi ba nubwo atarya. Imboga harimo abantu bangahe? Nabo bonyine. Imboga. Bangahe? Cagi yanjye ishati urayitaye. Ntubisiga ibiryo wowe ukabyara. Mpaye satura. Nawe yambara ibintu binini. Ariko fisi ntawe bakudodera icyo ngicyo wagira ngo ni ikiziba cy'urugo. Aba nibyo binamubereye. Uriya murezi. Ariko bana. Uriya murezi uri kurya ubugari. Yankunze man. Oya man. Uriya murezi uri kurya ubugari. Ntabwo wankunze. Aba nawe uravuga cyo ugira ngo ni umumama wagukunze. Wino umwe se ujya buriya hariya hanze. Fisi yanyikundeye. Sorry. Ni kamera imwe. Twagiye. Inana. Mbese mbaga ntibandana abantu ndiho. Oya, ni abantu baturuwa barimo gusa. Nta nubwo.